Turabashuje cyane bakunzi bacu, rero turabemera cyane. Uyu munsi rero ewana ni ugutwika twimanukira, kandi namwe Faster. mujye mubidufashamo, dore mujye muturemera. Rega tubaye hano ku bwanyu, ntabwo ari ku bwacu. Turabakunda rero cyane, murabizi. Mwamikazi iyo afite icyo kubabwira, ewana abakorera mu mizi, akababwira buri kimwe cyose. Mbese ese ikibazo kiri hano cyangwa se ikiganiro dufite uyu munsi, tugiye kuganira umugabo yaguteguye, mugiye gukora imibonano mpuzabitsina, ese byaba biryoshye nk'uko yaba ataguteguye? Ese umugabo utaguteguye iyo ari kugukorera imibonano mpuzabitsina uba wumva bimeze bite? Mbese ewana ni ugutwika uyu munsi, tugiye kwimanukira rwose. Mushuti wanjye, gira ikintu umbwira rero, mbwira n'inshuti zanjye n'abavandimwe badukurikiranye aha ngaha. Ni ibintu bizwi rega, umugabo yaguteguye igitsina kimuha neza, kuko kiba cyoroshye, kirimo ururenda, kikananyara. Kikananyara. None se umuntu aje agahita afatiraho, ntago wanyara? Okay, aho hantu hava kwandura mu mpuzabitsina, hava gutegura. Rega hari ukuntu umugabo wawe cyangwa se uwo mwishimanye, cyangwa rega n'uwandi aho hanze, aza gake kidogo akagukarisa, akakonka amabere, akagusoma, bikarangira umwongeye n'indi round ya kabiri. Murabyumva rero ngo ushaka kumufata neza, yarangiza akakongera n'indi round ya kabiri. Hanyuma se wa wundi waje pafupi? Reka da, hariya nta sentiment ziba zirimo, hariya nta sentiment ziba zirimo. Birangira umuhaye round ya mbere, ukaba uramusezereye. Ariko wa wundi waguteguje uramuga ati: "Chéri, nushaka n'ejo uzagaruka," kuko wamuryohereje. Reka. Seri. By'ukuri se? By'ukuri. None se undi wakubwiye ati, kandi n'umugabo wawe mwashakanye, ntabwo ari umuntu wo hanze, umugabo wawe aje agahita avuga ati pafu, ntese wamwica? Oya, n'umugabo wawe rega agomba gucisha make nubwo biba ari ibye. Ukamubwira, akakubwira ati: "Chéri, wampaye." Urega ufite uburenganzira bwo kumwiba kuko ntabwo aguteguje. Ariko nanone ni umugabo wawe, ntabwo wamwiba. Ahubwo agukoreho, agushyire muri mood, birangire ubishatse nawe. Birangiye utabishatse se byagenda gute? Ok, hari n'igihe ariko waba utabishaka, yagukarisa, yakora ku mabere, yakora n'aka kantu kaha mu gutwi, areba bikarangira Aka ukoze. kantu ko mu gutwi rero kambwire. Umva biki, umugabo wawe mubana aragukarisa, yarangiza agashyiramo akarimi Hehe? mu gutwi. Wiki? Mu gutwi. Ayo makuru ndayakeneye. Byarangiza. Ewana, nshuti bavandimwe, ayo makuru muyakurikirane kuri gatanu kuri gatanu. Ngaho tubwire. Afata akarimi ke. Ariko ndi kwigisha abagore, abagore b'abagabo, ntabwo ndi kwigisha ba bandi nawe uzi. Oya, ndi kwigisha umugore w'umugabo. Umugabo najya afite umushiha, umushyira akarimi mu gutwi. Byarangiza umugabo bikarangira agize ate? Aje muri mood yo kukubwira neza. Niho urukundo ruhita ruturuka rwo mu buriri. Ubu ni ukuvuga ngo umugabo yava mu kazi, asanga ibisafuriya hariya, abana batari boga, yajya kugukubita urushyi, ubwo se wahita uzana gutyo ruri mu karamushinga mu gutwi? Oya, nawe nta kindi uba ushinzwe, uba ushinzwe isuku yo mu nzu. Idasanzwe byagenda gutyo, akaba yarakaye. Aho ho ushobora kumucurisha, ariko se ubu umugore ari aho kwanyu, arabyutse, akoza amasuku, yogeje abana, atekeye umugabo, ashyize mu isorori, azagukubita gute? Azaza avuye mu kazi arushye, abone wamuteguriye ku meza, agukubite gute? None se ako karimi wagashyiramo gute? Byagenda gute? Muba mwagiye muri Wamufata muri sex. Yo mu buriri, kuko ntabwo mwaba mukiri muri salon ngo ati: "Ngewe rwose isheje," ati n'umugabo araje, ati mite mvuga ati: "Chéri, vayo." Urabanza ukamufata umugabo wawe, ukamushyirira amazi muri dushe akoga n'isume, yamara koga n'isume ukamusiga, akajya mu ntebe akarya, akanywa, yarangiza mukajya. None se aba ari umwana w'uruhinja ku buryo ubu wamusiga? Kamikazi, ntabwo uzi gutanga keya y'abagabo. Ntabyo nzi, mbese ko ndisugi ntabyo nzi, ntabwo ayo makuru ndayamenya. Ahubwo ngira inama nka shangazi wanjye nazanye naje ngo mbese umvire mu mizi. Umugabo araza avuye mu kazi. Ariko reka nkubaze, ubu umuntu w'umugabo muremure munini wamusiga amavuta? Ni keya aba ashaka kugira ngo ejo atazabona abandi ngo buriya mukobwa ngo ngazi gutanga keya nzajya. Oya, nawe yiga nk'iz'umwana w'uruhinja cyane. Noneho izi saha nguhaye keya y'umugabo wawe ntabwo yakugarukaho. Ayiwe data we, ninjye mva burundu. Ubwo ni ukuvuga ngo uri kumbwira ngo umugabo wanjye najya ava mu kazi nibushaka asanga udusiripa watwogeje two mu nzu twatunda abagabo bacu bakatamo bagiye mu byumba gutyo nyine, udutegure isume, amavuta, namara kuva mu bwogero muri dushe umuhe ibiryo mujye mu cyumba, ka karimi aza akaguha yishimye. Yeee, k'ibyo bintu ko numva gushaka ari ugushobora, ndumva ari ugushobora pe, birakomeye kuko ni ukumuha keya ngize umwana w'uruhinja cyane rwose. Abagabo bakunda keya. None se ngiye kuki atanyuze? Kuki ngiye yakumva ko avuye mu kazi ngewe ntakire muri yabasinga anyoze? Kubera iki nabimukorera we ntagiciro? Icya mbere gifatika aba yiriwe yibira akuya aguhahira, sibyo? Aba yiriwe akuya aguhahira, sibyo? Wowe nk'umumama wo mu rugo nawe ugomba kumuha agaciro, ukavuga ati oke, niba ari umushoferi reka mwogereze buri kimwe cyose mutunganyirize, aze nawe anyiyumve. None se ngiye mu rugo mba niriwe nicaye, ntabwo mba nasize abana, simba nasigaye ntunganya abana. Abana imbere y'umugabo nta nubwo buriya umugabo ashimishwa n'akantu gato, abagabo bashimishwa n'akantu gato. Umugabo ashobora kuza yabona keya iri mu nzu, yabona isuku, abagabo benshi banga umwanda, yabona keya yose iri mu nzu, umwana yariye yaryamye, nawe wakarabye urasa neza nshuti yanjye akoko. None se reka mubaze, ni ukuvuga ngo segisi ni urumva mbese ubwo gutegura n'umugabo aba agukumbuye, ava mu kazi agukumbuye nk'umugore, nasanga unuka se azajya kureba ba bandi bahumura. Ntacyo nshuti bavandimwe, reka ikiganiro tugisoreze hano. Murumva cyari kiryoshye ikiganiro, nkivuyemo numva ntanagishakaga, numvaga nabishakaga naguma nkamubaza, kuko nanjye ngenda cyane isugi ibyo bintu ntabwo mbizi, kugira ngo nanjye nubake urwanjye bizamire. Murakoze cyane rero, turabakunda cyane. Cawu cawu cawu.